mu gihugu cya Uganda umunyeshuri wigaga mu mwaka wa kabiri w'amategeko mu gihugu cya Uganda yakubiswe inkoni yigize Yesu, none ubu ngubu akaba arembeye mu bitaro byaho. Arembejwe n'inkoni yakubiswe yigize Yesu. Denise wigaga muri mwaka wa kabiri w'ishami ry'amategeko muri kaminuza ya Kampala International University arembeye mu bitaro kubera inkoni yakubiswe ubwo yari mu mukino ugaragaza cyangwa yagaragayemo yigize Yesu cyangwa Yezu. Denise wakubiswe kuwa 3 Mata 2026 kuwa 5 Mutagatifu ubwo we na bagenzi be bari mu mukino ushushanya inzira y'umusaraba Yesu yakoze mbere yo kubambwa. Nk'uko Bibiliya ibigaragaza, mu nzira yose Yesu yanyuzemo mbere y'uko abambwa yagendaga akubitwa n'abasirikare b'Abaromani. Ibi nibyo Denise yagerageje kwigana mu nzira y'umusaraba yateguwe na Our Lady of African Church, ariko birangira bagenzi be batangiye kumukubita nk'izakabwana birengagije ko ibyo birimo cyangwa ibyo barimo ari umukino. Ubona kuvuga ngo uyu Denise yakubiswe inkoni z'akabwana zikaza kurangira agiye mu bitaro. Ese ingaruka ni izihe kuri rusengero rwategura mukino? Mukomeze mukurikirane Murindi Official TV1 kandi mukanda na subscribe kugira ngo mubone amakuru agezweho. Ciao ciao. When they crucify